yitwa Fabrice ibindi araza kubyivugira numuhanzi aririmba kinyarwanda aririmba mu cyongereza aririmba mu gifaransa numusizi ibintu byose bishoboka numuhanga mu buryo butandukanye twamwakiriye tugiye kumuganiriza muri kumwe na Murungi Sabe reka duhe ikaza Fabrice Fabrice ibwira abantu badukurikiye Abantu ni Fabrice n'utse mu karere ka Nyamasheke n'umushishi gagasigana z'abajo azaza mu dugudu n'uri kama menya gashinge gare ni mubumbano murenge ni kagana yari umushishi gagasigana z'abajo azaza n'inkuru Fabrice umwana ufite impano idasanzwe wifuza kubonana na Pedro Rwanda Paul Kagame cyangwa na madamu we bajya gusanga umunsi mukuru nge abantu ni Fabrice bashije kugera ku munyamakuru mwiza ufite umuco parade Alright. Twakugejejweho n'umuntu witwa Jean Paul Nduwimana Nupja. Uzi indirimbo ze? Indirimbo ze ndazizi, aririmba igikombe cy'imihigo. Ntahindi uzi se? Ntahindi nzi njye na nzi iyo ngayo igikombe cy'imihigo. Igikombe cy'imihigo duhe akantu gatoya kugira ngo twemere kuyiza. Igikombe cy'imihigo. Nyamasheke twaracyegukanye. Turagifite nikizaduca mu ntoki ndetse n'icy'ubuta tuzagikorera. Nyamasheke, igikombe cy'imihigo. Alright. Fabri, uri ufite imyaka ingahe? Nifite imyaka 10 mu mwaka wa kane. Umwaka wa kane. Ikigo niga bakita Sainte Catherine Nyamasheke B. Nyamasheke B. Ubuse mu masomo biragenda uratsinda? Nakigenda ubundi nge shaka kuja kwigira Kigali iriya nakigenda. Gute se? Nyamasheke ni ya mbere mana. Nubwo begukanye igikombe ariko naba hari ibindi. Nubwo yavuze ngo kiriya kigo kirigisha. Kigisha ku bintu by'icyongereza. Icyongereza cyo barigisha ariko nabwo kije kigenda kije ariko nabwo n'abarimu nabo uzi ko umwarimu akosheje ikintu ari ngiki mubwira uravugisha ukuri ngaho mpagaze mu cyongereza se ubu ngubu ubumenyi bwawe bugeze he mu cyongereza nyine ubumenyi bugeze kure turi ni indirimbo z'icyongereza iyo tuduha ngo karirimbo kamwe turagufite Kigali Jesus is life Yesu ni muzima, Yesu ni muzima, muri Afurika ni muzima, Yes. Fabri, uheruka Kigali ryari? Kwa cumi n'abiri. Hari habaye iki? Kwa twajya kuvuga imivugo. Imivugo? Mwayivugiye nde? Madamu wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Madamu we uzi amazina ye? Nzi Jeannette Kagame. Alright, uragikoze cyane. Ni we ni Jeannette Kagame. Yarabaganirije, uribuka ikintu yabaganirije nk'abana? Aratubwiye ngo uziga agatsinda mu njyana muri Amerika nini noneho narije ndatsinda njye wazajyana. Ariko nabwo ngo ninjira mu mashuri makuru nanjye nzashaka umuntu wanjyana i Kigali abantu nzajya kwiga. Wowe wa kangahe? Uwa mbere. Mama wawe yaguhembye iki? Mama ntabaye atishoboye ngo arajya kumpemba. Azishobora humura. Uzakora kandi umuteze imbere siko bimeze aganiriza gute abana aravuga ngo ninde ushaka ikintu yifuza noneho umwana ashyira hejuru urahirwa i Kigali ashyira hejuru aravuga ngo njye ushaka ko mwandihira mama ni umukecuru noneho aravuga n'abandi ashyira hejuru njye ndavuga ngo shaka ko munyubakira bahita bambwira ngo tuzabubakira tubabahirire uno tujya kuvuga imivugo Fabri wavuze ko wifuza guhura na Perezida wa Repubulika Paul Kagame tubwire mbere yuko utubwire turirimbira kuri ka karirimbo wamukoreye keza cyane tubwire nk'ikintu wumva gikomeye yakoreye u Rwanda ikintu gikomeye yakoreye u Rwanda yubatse u Rwanda rwiwe bafatanyije n'Imana badutangira mituweli bubaka inzu kandi baranazisakara neza nta kibazo nicyo nk'icyatugiriye n'Imana idushyira ku isi bose bafatanyije badushyira ku isi uhuye nawe ugize amahirwe yo guhura na Perezida Kagame Fabri ni iki wamubwira namubwira kunjyana mu mashuri y'ino nyine nkakiga agatsinda atari ukuguma mu cyaro kuko bangiriye n'ishyari bakugiriye ishyari gute bashaka kunyica ubwo ntutubeshye byagenze gute abangiriye ishyari baravuga ngo uyu mwana mwice noneho ubundi niyo mu rugo bantumye guhaha njyayo mu gitondo nkasiga mbifashe
Nijoro baravuze ngo nitwongera kumubona nijo nubwo bari kuri moto tuzategamwe ibintu uza itoboke tuje tumusanga. Oya, mu Rwanda rufite umutekano nta wagukoraho. Hari ubwo bishoboka? Umutekano si buri no mu rutoki kwa hantu unyura mu rugo, kwa hantu unyura hose hano ni urutoki na hano ni urutoki, hano hari imwe akayira gato. Oya, humura, nta kibazo bizagenda neza. Wumva ari nk'iriya shuri wifuza kwigamo? Kigali. Hari ishuri uzi ry'Ikigali ryiza wumva wifuza kuba wajyamo? Ikintu mana mbonye ishuri ry'Ikigali nubwo yaba ari rimeze ute, ariko ari ishuri ry'Ikigali. Mu bintu wenda abarimu bakwigisha, niki Fabrice yiyumvamo, niki Fabrice akunda kurusha ibindi byose? Jyewe njyewe ni Icyongereza, ariko nabwo bakigisha atari neza. Uretse Icyongereza, nta kindi kintu Fabrice yiyumvamo mu buzima bwe nk'impano, ku buryo wumva aricyo wifuza kuzakora mu buzima bwawe? Ikintu nazakora mu buzima bwanjye nuko nanjye no gufasha abangiriye neza, abangiriye nabi nkakabihorera abangiriye neza, nkakabahereza nyine tukubaka u Rwanda rw'ejo hazaza. Kubaka u Rwanda twifuza. U Rwanda Fabrice yifuza ni urumeze gute rero? U Rwanda rwa Perezida wa Repubulika u Rwanda Paul Kagame. Rumeze gute? Meze gute? Ni u Rwanda rwiza rubereye ibindi bihugu. Ni u Rwanda rwiza ebana. Ese Fabrice, tubwire Kigali wabonye hameze gute, hagereranya na Nyamasheke ahantu tuye, utubwire ukuntu Kigali imeze, unayiratira umuntu utari mu Rwanda. Nyamasheke nta kintu bo hagati bagiye bashyiramo ubusitani. Ariko Nyamasheke ndere cyakora ahantu bashyize nk'ubusitani narakunuza harakubuhinga nonye ntaragasitani. Nyamasheke naho niho yiteje imbere. Naho i Kigali rero, tubwire wahabonye gute? Jean Paul yagutembereje. I Kigali ni heza, i Kigali nta kibi cyawe, i Kigali uhabona icyo ushaka. Wabonye hameze gute nyine? Inyubako, ibi etaje? Inyubako ni danje, etaje ni izo. Ni byinshi. Ibintu byinshi. Ni gute wahabwira nk'umuntu utari mu Rwanda wenda wifuza kuhagera? Yaza akareba uburyo mu Rwanda hameze. Mu Rwanda ni heza, mu Rwanda nta kibi cyaho, bose bazaze birebera. Fabri, duhe kuri ka karirimbo wakoreye Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ndavuga wa musaza, simvuga cya gisaza, ndavuga wa musaza utangira mituweli, amatara ku mihanda, akoreza Abanyarwanda, akoreza nk'abaturage, kazigira kuri bose, abakecuru n'abasaza, uwo musaza. Ndavuga wa musaza, simvuga cya gisaza, kimwe cyavukiye muri rimwe. Ndavuga wa musaza utangira mituweli, amatara ku mihanda, akoreza Abanyarwanda, akoreza nk'abaturage, kazigira kuri bose, abakecuru n'abasaza, uwo musaza Paul Kagame. None se mu buryo bwihariye umukundira iki wowe? Ibyo mukundira nabivuze, dutangira mituweli batugejejeho byinshi. Fabri, nawe wemera ko uri umuhanga? Nta muntu utari umuhanga, kereka nyine bamwe bigize ibirara, ariko washatse guharanira ubuhanga wabubona. Uravugisha ukuri? Kereka bamwe bigize ibirara mu gihugu bati bananiye na perezida nyine. Nibo nyine bataba baje ubwenge, ariko se abuze ubwenge ibyo byose ukabijyamo? Ntabwo wabijyamo. Gira nk'inama noneho uha urubyiruko, utwana duto tungana na Fabrice, kugira ngo bazatere imbere, bazafashe Perezida Kagame guteza imbere igihugu. Icyo nabashimira ni uko bagejejeho byinshi, njye nabashimira bakaziga bagatsinda, bakubaka u Rwanda rwiza rw'ejo hazaza. U Rwanda rw'ejo hazaza. Fabrice, umuziki wawe ugeze hehe? Ufite indirimbo esheshatu, ubu ngubu noneho ugeze ku ruhe rwego? Ngeze ufite indirimbo nyine niyo ufite nyine muri iyi minsi. Ni iyihe? Banyarwanda twese twifurije u Rwanda rwiza rw'ejo hazaza, twe Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, twese dufatanye turwanye Jenoside ngengabitekerezo yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, 1994. Twibuka abacu bazize Jenoside, byiza by'ejo hazaza. Banyarwanda twese turwanye Jenoside, dufatanyije na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, turwanye Jenoside, tuyikure ku isi, tuyikure ku isi.
Musaza Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatugejeje ijoro byinshi akatugezaho mituweli, niyo mpamvu twese dufatanye tukarwanya jenoside tukayamaganya. Ibintu twifuriza Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame batugejeje ijoro byinshi, batugejeho inyubako zisanzwe. Fabri, uri n'umusizi, turashaka kuduha umuvugo wa rurangiza uwo Fabrice afite yumva yavuga, ku buryo n'abana bari hanze ahangaha bari burebe ikiganiro cyawe bari bwifuze kuba basize cyangwa bari bugukunde cyangwa bari bugushyigikire kurushaho. Umuvugo ndati mubyeyi na mubyeyi, mumpe umwanya mbere kuri izo ntashya, mumpe agatebe nicare, nimunterekere kuri izo ntango, nambuke sanga ab'iwacu mbatekerereze iby'ingenzi, kuko umutima uratera utica, itutiri gatemba amatama, gatema ngataha ku itaka, ngatarakaza mubyeyi yagaraganje mu rwatubyaye, n'umubyeyi yagaheka, mubyeyi na mubyeyi, Paul Kagame w'umudasumbwa, ni intwari nyantwari, minagitero ngabo ishyanga, nyakoci wacu yaravuga. Вот вчера ганч, гачи вчера вы, я на мне двадцать кусок, что чего на этом откидикон, кашни мне за сына купил, сама эти громнчай, машурка с отрига, мы те каном дюгнулась, мором дюгара с гамби. Если на этом ты кура, а что ты шобаш бгиз, вади а турай, рабы дускет комган, а что гангарем бремен, что мне кане турате, не куба поро кагам, а духай юнган, а кучара на нумум джей, а рой не куба жанет кагам, куда сангира нау, кане денуан с жуманом, ты забезри чайся, а мы зеро жазаз, я косо зангане дичумб, мы гуам ргуанунд, зангал дешбур, вами манарм сеси нангун Фабригас. Фабригас, Фабрисе, куда ты вися Фабригас? Nuko nyine biza byiyongera. Niyongeraho akazina nanjye kanjye nyine nyako. Ka aka. Ek Juni hangana n'abahanga. Hangana n'abahanga. Ngeri ni izina ry'ubuhanzi. Izina ry'ubuhanzi ni? Ek Juni hangana n'abahanga. Hangana n'abahanga. Fabri, nugera nk'imyaka 30, 40, urumva Fabrice azaba ageze ahagana hehe, uzaba umaze kugera kuri herwego. Urwego rw'urusaba ari urwa kurekurekure, nta n'undi muntu wari kugezeho urwego nzaba ngezeho ningira imyaka nk'iyi. Nzaba ngeze nk'aba ngaba bari kuririmba ibikombe by'imihigo, Nyamasheke ni heza. Ariko Nyamasheke urahakunda? Nta muntu udakunda isi y'Imana. Nta muntu utayikunda, utayikunda aba afite ikibazo. Afite ikibazo da. Ese Fabri, hari uwaguhiga? Hari umuntu waguhiga, hari uwo mwahangana nko mu mivugo cyangwa mu busizi akagutsinda? Uwo muntu sinzi icyo yaba yitwaje. Ntabwo abaho Fabri, hano dushobora kuzana nk'umupeti nka legend agahita gukubita mu mivugo. Wamuzanye? Wamuzanye? Wigeze wumva asiga, wigeze umwumva avugwa nk'umuvugo? Urumva rero ashobora kuguhiga? Ape. Urumva bidashoboka? Tubwire rero Fabri, umuziki muri iki gihe urimo urabubona gute? Uri imbere hari abantu benshi bagukurikiye, abakurikiye Isimbi TV n'abandi bose bari hanze muri diaspora mu Rwanda, bakeneye kumenya ubusesenguzi bwa Fabrice ku muziki muri iki gihe, bimeze gute? Meze sawa nyine, ngende umusi usiga agasigano jabejo hazaza, banuca mu karere ka Nyamasheke, negera abanyamakuru beza bari mu karere, bari isavisi i Kigali, hanyuma mbasange ndebe ko bangiza ku buzima. Ngaho tubwire nyine ukuntu umuziki umeze, ninde muhanzi uri kwemeza Fabrice muri iki gihe? Mukanya wambwiraga igisupusupu. Abahanzi ni benshi, aho ngeze hose dore wa mwana, aho ngeze hose dore wa mwana, aho ngeze hose dore wa mwana. Nyine abakwemeza, bari kwemeza Fabrice ni abahe? Abo mu Rwanda? Abo hose kwa kwara nabo tugihura bakavuga ngo imivugo arasibye, bahita bandikaho, barambwiye ukuntu nzajya nandikaho mu gihe abantu bafite imivugo yanjye yasibabye, bagahita bandikaho niyo nkuru Fabrice ikagaruka. Mugiye kugaruka, tubwire noneho abahanzi batatu Fabrice akunda. Umukanya wambwira Agakitoko, ukambwira Igisupusupu, buriya hari n'abandi. Uwa mbere ni Wamberani nuza kandi abino ika i Kigali. Nja. Niba utibuta umwe ukatubwira indirimbo. Take you my god, take you today. Oh no, ya take you tomorrow. Uwo ni Tom Close na The Ben. Ukunda nde muri bo? Tom Close? Cyangwa The Ben? Cyane cyane The Ben. The Ben ubona arisha iki Tom Close noneho?
koko iyo bari kubyina imbyino nago abarimo nago barimo tamukoroza byina ka uwa danje ni uwe rero wawo ndi wemeza Fabrice kabisa abemeza Fabrice hari Tom na Ben wayo tubwiye babiri bafitanye indirimbo yita bita thank you hari n'abantu barimo seni I said one, two, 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 two
tuzamuri darapo rw'igihugu cyacu. Undi mama tuzamuri darapo. Ariko wemerana na Riderman, nigeze kumva urimo urarapa indirimbo ye. Riderman. Nubwo muvuga ngo ni harimo nasize amatarsizemo. Ngaho bishyiremo noneho. Sas. Navuga wa musaza, simvuga cyagisaza, navuga wa musaza, udutangira mituweli, amatera ku mihanda, akoreza abanyarwanda, akoreza inka mitoki, kasigira kuri bose, hecyo nasaje ubu ni wa musaza, navuga wa musaza, simvuga cyagisaza, kimwe cyavukiye muri rimwe, navuga wa musaza, udutangira mituweli, amatera ku mihanda, akoreza abanyarwanda, akoreza inka mitoki, kasigira kuri bose, hecyo nasaje ubu ni wa musaza. Fabri, reka tuzikomereze. Watubwiye ko Nyamasheke urusha icyongereza mwarimu wawe ariko ntago nabyemera. Tubwire noneho nka gasitasiyo mwize mu cyongereza wibuka. So my name is Joy. People name is Nyamasheke district. So I am district and western province and Kigali city. Nako ngako umuntu aguhaye ubushobozi bw'amafaranga menshi niki Fabrice yahindura muri Nyamasheke? Sinahindura, nabanza nkakagura imyenda umwenda umwe nyawo nayanyera akavuga noneho dorisi noneho kajyaga tuvuga ngo ni kirara noneho dorisi noneho duhuye n'isi ibi n'isi noneho wenyine ibintu wahindura muri Nyamasheke mu karere kawe. Ano nahindura neta mbikuzanga kigira umustar umwe ariko umwe wigize King James. None nk'imihanda kubaka ama etage Nyamasheke ntabyo wakora cyakora mbonye nka mironi 200 nakubaka etage imwe nyayo buri cyuma gifite ibyumba 200 buri cyumba gifite 200 nuko itaje guhera hano guherira hegari hera kusiriza hano harimo ibyumba 200 buri muryango ugiye urimo ibyumba 20 hano yitwa kuri Galaxy Hotel wahabonye gute? Ni heza hotel ni nziza abandi bari kundebera iriya hejuru urabona ko uri umustari ariko kuri Galaxy urabona ko bakubonye bari kundebera ngabo iriya hejuru. Wababwira iki? Gira ikintu babwira nka Fabrice. Ubungubu ntago barakumenya neza. Kirabigejejeho natwe babakene natwe turahari ko muri rehejuru se twebwe ntituzahagera. Fabrice, ibitekerezo bikurahe? Nasi muntu abura ibitekerezo ni nk'umuntu nta muntu ujya ubura ikintu avuga reba abandi bari kundebera mu birahure kandi ntimuzahagera. Magereshwa ni iki ko ngenda umutindi? Oya ntabwo uri umutindi, ntabwo uri umutindi, ufite mama, ufite u Rwanda. Bravo baba, ufite ku bijeyi, baba barariye barakomeye, twebwe twarabaye bagufi ya nk'uducinyigiri. Uzaba muremure. Reka tugaruke ku mivugo ngenda umusisiga agasiganuza b'ejo hazaza niyo nkuru Fabrice akaba ngejejeho indirimbo y'igihugu cya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Gihugu cyiza cy'u Rwanda rw'ejo hazaza, gihugu cyiza banyarwanda twese twifurize byiza by'ejo hazaza, turwanye jenoside. Ndavuga wa musaza, umusaza n'umwe wazanye byinshi, akazana idarapo tukarizamura twishimye, tuzamura idarapo ry'igihugu cyacu, kuko igihugu cyacu twaragifatanyije twese, turwanya jenoside tuyisubizayo, tuyikure ku isi yacu. Banyarwanda twese tuzamura idarapo.
Tuzamure darapo igihugu cyacu, igihugu cya Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, nibo batugejejeho byinshi, kose tugafatanye turwanya jenoside. Ese Fabri wiyumvamo hip hop, wiyumvamo rap cyane, injyana uyikundira iki? Nuko nyine guhimba, guhimba nyine nimba narwaraga guhimba babyadufatanyije tubanze twicare dutuze, dutuze dutekereze. Unagerageza usubize uriya muri kamera nk'umustari nyine tutaza kugucishamo ijisho. Subize uri kwicara neza ugatuje ugatekereza. Isa Fabri uriya musaza waririmbye igisupusupu wabumuzi? Ni igisupusupu ni igisukari majyane Maria Wedding. Umukundira iki? Nga ikigari ni wabo wabakire ngo bateretse imisasida. Kandi wowe rabara bari kundebera mu mafilimi bariya barekereka twikomereza ikiganiro. Mbwira icyo ukundira uriya musaza w'umunyakigali perezida? Oya uriya waririmbye igisupusupu. Nani kiri umukundira da igisupusupu? Se ni isupu ariko se wamugani wumva igisupusupu bisobanura iki? Aba yashatse nimba ari kuvuga ngo amasupu nimba ari ibiki ntiwambaza. Ntibakurangaza ariko tu bariya hariya hejuru natwe turahagera. Turahageshwa n'iki? Mwe turahageze dufite kashis bakuzanire fanta ukomeze umwe usubiza. Ngaho twikomereze tubwire ikindi undi muvugo utari wa uriya wabwiye Jeannette Kagame. Umuvugo igihugu cyiza kibererwa na rwa perezida Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Madamu we Jeannette Kagame tuzahora dusangira ngo Noheli nziza ndetse n'umwaka mushya muhire. Noheli nziza ndetse n'umwaka Noheli nziza ndetse n'umwaka mushya muhire. Banza umwe fanta. Urasubiza uyifite? Okay, uwo mvugo ntabwo ugeze uwuvuga, ni mushya? Ngaho uwuvuge. Twishimire perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na madamu we, niyo badufatanyije twese twarwanya jenoside. Ni njye musigasiga agasiganuza b'ejo hazaza. Mureke twese dufatanye turwanya jenoside n'ingengabitekerezo. Umuvugo mbega byiza byiza by'ejo hazaza. Tuzaba twishimira perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Byuza byiza by'ejo hazaza. Banyarwanda twese twishimire perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, twishimire Noheli nziza. Ubu ngubu turi kwitegura Pasika nziza y'umwaka mushya ku munsi w'icyumweru. Murabe se Fabri usengera he? Mwakatolika. Mwakatolika kuye santrali cyangwa paruwasi? Uzi paruwasi usengera hose? Sainte Catherine Nyamasheke bi. Iryo ni ishuri nyine bituranye n'ikigo niga. Paruwasi ikitwa Gatolika Nyamasheke. Gatolika Nyamasheke. Katolika Nyamasheke iyo paruwasi bahose? Iyo paruwasi baho ibaho umusa. Ese buriya ariya mazina wahise mugendeye kuki? Izina ry'ubuhanzi nahanze yandirimbo y'umusaza n'umusaza. Ndavuga nta muntu b'umuhanzi atagira izina ry'ubuhanzi. Mwita nkuramo indirimbo. Mwitukuramo indirimbo. Ese wifuza kugera hehe mu buhanzi bwawe? Mu buhanzi haba mu busizi haba mu muziki wifuza kugera hehe? Njyewe nifuza kuzagera ku rwego rwo hejuru ariko. Hejuru hehe? Hejuru hehe? Ku buryo nazajya ngera na hehe. Havuga noneho darisi darisi noneho. Darisi. Ubwo ni hehe wifuza kugera nawe mu buryo bufatika? Urashaka kugera ku rwego Rwanda rwa King James rwa Jean Paul Rwanda? Njyewe n'abantu babiri, King James na Jean Paul. King James umukundira iki, Jean Paul umukundira iki? Nuko yarembye igikombe cy'imihigo cyakora Nyamasheke twaragegukanye daho ntabwo yabeshye. Hanyuma King James? King James nawe kumara hapo. King James ntabwo akora rap. Indirimbo ya King James uzi? Indirimbo ya King James? Mbambaza ariko indirimbo ni wambaza. Ubabaza ariko indirimbo ntabwo zizi. Gitoko? Gitoko? Hanyuma se agakecuru kanjye ntayo uzi? Agakecuru kanjye kandekere, nagakunze nkareba kandekere,
agacho churu kandi konda chira nagakunza ngareba konda chira Fabri hari abahanzi bagenzi bawe bakoresha ibyo bwenge abamwe bagiye wawe niki Fabrice yababwira nababwira ati mugumye kubyobwe bwenge twabiciye mu gihugu amatabi inzoga ibicuru moji byose tubikura mu gihugu bajye banwa fanta cyangwa ji Nangwa n'abakecuru nabo bifatira akantu bagakurura ngutyo bagatumura nkiri ariko simbwiye ko umuntu nkuraho umusore akajya kunywa itabi abafite ikibazo gira ikintu umubwira nyine nka Fabrice muhe impanuro nk'uko ubuyobozi bwacu buhetanga impanuro ku rubyiruko nta kindi narenzaho nageze ahantu bise Kigali City itawuni itawuni aho niho ngarukiye ngeze itawuni ku munsi wo ku cyumweru ariwo turiga noheri niwo nzamanuka agasubira mu cyari iwacu none se Fabri inzozi zawe hari abantu benshi bari bukurebe sibyo bakeneye kumenya ngo Fabrice afite izihe nzozi kugira ngo niba ari no gushyigikira agushyigikire Fabri inzozi wumva ufite cyangwa se ibyifuzo ku mutima nibi niyo njyamye ibintu ndota n'iby'Imana gusa ibihe narota ibindi agahita mbyuka nkakabikuraho nabona byagiye nkakabyama akarota ibindi by'Imana iby'Imana urota n'ibihe iby'Imana Imana yarandamye ngira ku isi Imana yarandemye ngira ku izi ntacyo nayirenganya ntacyo wayirenganya yarandemye ingeza hejuru no hasi ntacyo nayirenganya ngo rero ntacyo narenganya Imana niyo yadushyize ku isi yarurema Fabri uretse kuba wifuza kwiga i Kigali aha mu ishuri ryiza izindi nzozi cyangwa ibindi byifuzo ufite ku mutima ni ibihe ku buryo niba ari n'umuntu wifuza gushyigikira Fabrice abyumva nta kintu nashyigikira icyo wifuza ko bagushyigikiramo Kujanga kajya kwigira ikigara ubundi mu cyaro ni nakigenda. Oya mu cyaro inkubere cyari nakigenda. Ni iki kiva mu kiciro tawa mu cyaro kibi Kigali? Mwashya bajya kurinda bafunga ibigo inyamashuke mu karere kacu. Bajya gukora mu ibigo bafunga bitaje kwigisha. Icyambere icyo kigo nicyo nabanjije hosha. Kitigisha. Seti Catherine Makoko. Ntabwo kigisha? Aho! Munyashuri aho yize mu gitondo hageze sene bamwihorere. Reka da? Singaho magara. Ku buryo ibintu bitameze neza, warabirebye ufata umwanzuro wo kuhava? Neza mvuga mise shiraho zero plastiko, zero! Ariko uzi n'imibare. Neza, nta muntu ubaho utazi imibare. Neza, watwara indege utazi imibare? Ntabwo bishoboka. Happy. Uri wayigendamo? Nubwo natagiyemo ariko hari indege zikoreshwa na torokomande. Reka. Ubwo se zikora zite? Nta muntu zirimo. Hari n'akandi kantu Perezida akunda kujira iwacu akanyura mu mazi. Ako kantu kagenda mu mazi. Ni ubwato. Happy. N'akandi kantu ntabwo wamenya ko harimo umuntu. Reka da. Kaba karimo hasi kakagenda. Urakabonye. Warakabonye Fabri? None se nta watware indege atarize imibare nibyo sibyo nawe wifuza kuzatwara indege Indege nayo twara ariko nibishoboka ngo twara indege utazi imibare Nagaze kumagura abiri nago atwara indege utazi imibare Inuza uko ari ntara eshanu zose ndazizi niyo twagize mu kizami zose ndazi icyenda intara ya nyuma ni Kigali City Western Province, Eastern Province, Eastern Province, Eastern Province. Uvuze izindi ndumva zisubiremo tuzibare. Neshanu. Western Province, Eastern Province, Eastern Province, Eastern Province, enye. Ani Kigali City. Hari Western Province. Akaba Eastern Province. Indi? Nasa nyine ubivuze utasize. Ndabara genda byibagiwe. Ese we ntubibona? Ndibagiwe reka tuzisubiremo neza. Kuyabo n'abana uhita ubigisha ba Intara tuzisubiremo.
cyangwa uzize mu Kinyarwanda mu Cyongereza ntago uzize. Reka tujye mu bindi ibyo nara tubivemo. Ngahote. Okay, duhinge ngo dute tujyaho noneho. Na indi ngingo ufite nashyigezwe ibintu sigaranye n'indi nimbo ndavuga gusa. Ngaho yivuge ntacyo, tuguhe uburenganzira. U Rwanda rwiza rw'ejo hazaza, Banyarwanda twese twifurize byiza by'ejo hazaza. Kufurize byiza kucara mu gacaca tugacoca amagambo agacoca ni kamwe kakane kwafutse tugasanga kufurize byiza bya Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kucara mu gacaca tugacoca amagambo agacoca ni kamwe kakane kwafutse tugasanga kwafutse tugasanga tugasanga ku isi y'Imana. Okay Fabri, nk'abana batubaha ababyeyi nihe nama wabagira? Waza umwana wabo tubaha umubyeyi yabashaka iki yabazubahande wundi? Ubona ari iki ari iki? Umuntu atubaha umwana wa umuntu utakubaha umwana utakubaha nyina kandi ari wa mubyeyi amezi icyenda amutwita agenda yigengesere adahungana ko mungana ngo igihe mvutse narareba furoka neza nkananezerwa yirubushye imbeho ntiyaza imbeho yanjye ikaba iberwa. Komeza nyine urangize. Kiremo hagati abantu batekereza ko ntabyiza itangire neza noneho usoze ubisoze ni ngurukanze ni gurukize utangira nago nari nahamenye. Bigite ko uri mwiza mama. Uri mwiza mama koko uri mwiza si ukubeshya. Amezi icyenda mu nda yawe. Uri mwiza koko mana, uri mwiza koko si ukubeshya. Amezi icyenda mu nda yawe, unumwite ugenda wigengesere, udahungana ko mungana, ngo igihe mvutse narareba. Fureka neza ndanezerwa, ngira ubushyuhe imbeho ntiyaze, imbeho yanjye ikaba iberwa. Imiriho yanjye ndayigutesha, amarira ndayigutesha, ariko ati ungira kibondo. Nzakurata uko bigukwiye, ibara ryawe ni ndahinyuka, kuko rinesha byinshi bikadutandukanya, ari aho ndi inzu kanjye ngira iteka. Nesa Fabri, urabyandika ukabanza urabanza ukabyandika ukabifata mu mutwe ubigenza gute kugira ngo n'abana bakwigireho. Njyewe shaka ikayi imwe nyayo yo kuzajya mpimbiramo mu gihe naje nyine ikayi yo guhimbamo nk'akayijana. Iyo ngiyo ngiyo turayiguha ikayi yo kwandikamo imirongo. Iyo ngiyo turayiguha ushobora no kuzava no kwa gatandatu maze guhimba indirimbo esheshatu ukajya no muri studio. None se ni nk'ihe nama mama wakunda kuguha iyo muri kumwe yakubwira ati mwana wanjye? Mama arambwira ati nutiga ntacyo bizakumarira ariko nuwiga byinshi bizagenda biza ariko nutiga nta kintu uzigezaho. Ati si ureba ubwenge ufite ntagire umujyana uzagira ikintu ukirya uzajya umureka nubwo yaguha amafaranga ukajya kukigura ariko naguha ikintu ngo ukirye nubwo yagutera irindazi mu ntuza mu ndobo ntukaritore uzajya witorera mu iryawe. Nakubwira ko yagutwara ikizi Fabri. Mama akubwira ko umwana hari umuntu dutura hari umuntu ucuruza amandazi ku muhanda w'iwacu akora irindazi agashyira mu irigaroga. Umuntu yajya gutora irindazi aba yarigize rinini mu yandi yajya kuritora akajya kuribika uwo nguwo yagenda akagaruka akarishyiramo. Ese muri Fabri umuntu yaroga umuntu bafite yesu ukabangirisha ari ngo ubwenge ufite natwe reka natwe tubyihorere. Fabri gira abantu inama nta mpamvu yo kubyihorera bagira inama baragukurikiye. Inama nababwira ni ukwiga bagatsinda bakuba ku Rwanda rwa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame twese tukanafatanya n'ibyo nababwira utaziga nta kintu azigezaho utaziga na n'iwabo bazamwihorera abikirara utaziga ariko uziga abo bazamwubaha nk'uko bubaha Perezida Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Wifuza guhura na Perezida Paul Kagame bitarenze ryari? Nubwo nava i Kigali tumaze kubonana nashimba. Ubu turi muri karitsiye ye hano ni mu Kiyovu. Hano ho ndabizi ko ari mu Kiyovu cy'abakire. Hano ho ndabizi ariko inzu ye ahantu atuye nirahirya imbere ya Convention Center niho atuye ariko inzu ye nyayo iba ishagasha. Niko Fabri wumva nuhura nawe ari icyo uzamubwira cy'abagabo nyine cy'abagabo ndamutse duhuye naterinata navuga mana sahuye mbonye umuntu nayashigaje kubonana nawe kuva tubonanye ndashima imana nanjye ngaho
azamicyo yifuza sinzamusaba sinzagira uta azamicyo yifuza nje ni ijambo ry'abagabo ngaho rero turashaka umusengere uzi gusenga umusengere nk'umuntu nyine uzi wakoze ibyo bingi byose dushima aragukuri iki ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Nyagasani turakwinginze ibyiza Perezida yatugejejeho yatugejejeho byinshi dufite mituweli muri iyi minsi turarwaye tukajya kwa muganga muri iyi minsi twishimire Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu izina rya Yesu twishimire Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame tumusengere kandi azagumye duteje imbere atuzanira byinshi atuzanira na mituweli dushyirwangwane imbere mu nzu dushimire Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame Nyagasani ni wowe bugingo nyagasani ni wowe dutwaye mu maboko yawe katika cyane nashi mu izina rya Yesu amen ngira none usoze n'ikimenyetso cy'umusaraba niko basoze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen ndakura mu Samaria uje mu mwana n'Imana yabuje abagore bose umugisha neza umwana yabyara asingijwe Mwana Mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusaba atanga ibyo akone igihe tuzapfira amen nda uri mu ijuru izina ryawe ryuba ngoma yawe niyo yogere hose icyo ushaka gikorwe mu ijuru ko gikorwa mu ijuru fungu dutungwa dana tubabaye icumi na byacu tubabaye abaducumi n'udutanye utwaye udukize ibyago amen ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen waho ukaristiya ikintu nsigaje ni ugukomezwa utangiye kubyigira kubatijwa nararangije guhabwa karisitiya ya mbere nararangije n'iya kabiri nararangije wumva gukomezwa ari kibazagukomezamo abari kukureba hejuru mu birahuri bubaretse njyewe ikintu nabashimira ni uko banzaniye amashuri nkakaba ndi kwiga agatsinda nubwo aho niga nakigenda ese uhanenga iki Fabrice ko numva uhanenze cyane nicyo unenga ku ikigo wigaho ntabwo bigisha da ntabwo bigisha ubona warusha ubwenge nese umwarimu ko akoshe ibintu nka bitanu akaba ari njye ubimubwira tubwire nk'urugero rw'ikintu yakosheje yashatse kuvuga izina ry'umuntu mu cyongereza avuga teachers nkaho tugiye kuvuga mu mazina y'umwana avuga teachers agiye kuyivuga kandi ko tugeze mu isomo ry'abana reka bariya ntibakurangaze yavuze teachers arimo aravuga teacher umwe kandi ko tugeze mu mazina y'abana yagombaga kuvuga ngo iki my name is joy my name is easy niyanguru my name is ngo yagombaga kuvuga we yivuga ari kuvuga ngo iki nka teacher my teacher's name is divine my teacher's name is Atanas niko yari kuvuga take you by using people good by through tomorrow soon bo Fabrice reka dusoze sibyo noneho ugiye kugira message cyangwa ubutumwa usangiza abana bagenzi bawe mbere yuko tugusezera njyewe dushoje ahangaha sezera abana bazige batsinde bakurwana rw'ijana rw'ejo hazaza bazige natwe bazagera nk'urwego turimo n'abazajya bajya gusangira n'umubyeyi madamu wa Perezida bajya no gusangira hejuru no hasi bajya hehe na he hose bazajya bajya gusangira n'umubyeyi bazige batsinde indirimbo nshya yawe bazayibona ryari nk'umuhanzi nyine dusoza utubwira igihe indirimbo zayo kwa gatanu indirimbo uyu munsi ubundi hose ibe yahageze yararangiye se irarikodinze mbo noneho kwa gatandatu kwa ko ku cyumweru ariho nzagenda kwa gatandatu nzaza dufata indirimbo nshyashya nzaba afite muri iyo kayi mugiye kumaya guhimbiramo tuhite dusoje dutahe ese nta muhanzi wo mu Rwanda wifuza gukorana nawe indirimbo umwe wa danje umwe bazaze bazajye baza njye tuzajya dukorana byose kamera ntabwo urimo urarebamo neza uwo wumva wasigira mbere yo kusubira icyangugu uwo wavuga uti uzanshake wana dukore ikigoma ninde abo bose bazaze nta kibi ariko nabo bazazana kurya gutya iyo uvuze gutya uba uvuze icyicara neza ubitwereka zana kuri kashi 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 se kubera iki cyane neza ariko dore urimo urava muri frame kashi uzazima zishyize kashi kashi twebwe tuba twahimye indirimbo zacu ariko zigurirwa urapurapurapa cyane neza ibya kashi tuzabijyamo kuwa gatandatu indirimbo yarangiye Fabrice tugushimire cyane ikiganiro wumvise kimeze gute ikiganiro ni neza nta kibi cyacyo
yanjye nasaba yuko abafasha kwiga mu mashuri y'i Kigali na Nyagatsinda. Ni nk'iki kintu ushaka kuba wakwiga mu mashuri y'i Kigali nyine utiga mu cyaro? Icyongereza, Igifaransa na Creative. Nibamara kubifasha nzarambura ikiganza, shimira Imana.